Utugabo tw'ubugoryi nabyo ni byiza. Nakabwiye ko nzemera kuryamana nako nyuma y'imyaka 5 kugira ngo mbone ko twizerana neza. Ubundi nzagumya ngende nkatuburira, nkarya amafaranga ngo kanangire. Ariko si umuhungu wanjye yarashatse cyangwa? It was at this moment he knew. Ariko si ubu nkanjye umuhungu wanjye yarashingiwe cyangwa? Mutarashingiye se wakoze iki? Uri no gutufata kiriya gihugu cyawe kitarahamanuka gusa, kitazi no kwita ku nshingano z'urugo. Urabona kiri ubundi cyamara iki? Reka nikinire agapira, kuko n'ubundi iyo umenya ko ari wowe uri kuhazamuka ari nari kugukubita mu maso washaka ugahura. Aho uribeshya nkahuma ntabonye umwuzukuru wanjye, umwana uzabyarira umuhungu wanjye. Umva kaka, abo umuhungu wawe atakubyarira mu gasozi ntubanegerezeho ngo nijye uzaba kubyarira. Ishwi ndakuzwa ahubwo. Wababyara utababyara, mfite inshingano zo kuza kureba yuko umuhungu wanjye mu gitondo mwanika. Twanika dufite akana twadose di ko kari gusunika kanyara ku buriri na matora yako yanitse hariya. Agenda uyirebe niba ubishaka. Si ibyo nkubwira di by'umwana unyara ku buriri. Nkeneye kumenya ko umuhungu wanjye ari muzima. Ngiye kuzana umuganga. Agiye kuzana umuganga, yazana abacuraguzi, yazana abakurambere, yazana abapfumu. Njye naje kubatuburira. Ubundi ni gute umugabo asezerana n'umugabo mugenzi we? Ariko iyi nzu yo tuzayigabana pyaso hagati na hagati. Rwasezeranye ivangamutungo, haba ukajya kwishakira akaboro kanjye. Muri aho. Ashe, ibikecuru nkamwe ndabirambiwe. Ubundi ko wanyimye umuhungu wawe, urumva ukamushyingira agakobwa kareshya nk'ibyari igihene, njyewe urambaza? Iyo menya iririrwa ntirara, inzira ntibwira umugenzi. Iririrwa ntirara koko. Hararararara. Ntacyo wabona. Ubwo rero murifashe ngo murambenze, ngo siga ibintu ku munwa, ngo nkasokoresha imisatsi, reka ngo amaherena nkayageza aha, ngo make-up nkazirebesha mu kirere. None muratangiye, utangiye kunyiruka inyuma se. Umva, nanjye sinkibakeneye di. Mukobwa mwiza rero, wenda usaba icyo ushaka, ariko uriya mukazana wacu tumusende agende ave hariya. Ariko abamawukwe b'iki gihe we. Hehe, ubu se aka kanya muramurambiwe ra? Ubu muramuhaze mbese, murumva mwamurambiwe. Umva, none se katisiga ibishahuro mabukwe we, ubu ngubu mumusendeye ikira? Untuke uko ushaka, umbwire uko ushaka, ariko uriya si umukobwa intamenyerera ku muziro. Uzi ishoti ari gutera? Ngo bagutuke uko bashaka, ariko mugufitiye imbuga we. Ese iriya mbuga imeze nk'umusambi muyikiniramo football, ni cricket? Ariko ubundi reka nkubaze, ubundi mwamushatse mutamureba na ziriya mfundiko ze zimeze nk'akabindi kajya kuvoma? Inzira ntibwira umugenzi, intamenyerera ku muziro we. Mfasha tumwirukane. Uravuze ngo tumwirukane? OK, ngiye kumugufasha, ariko kuri condition bimwe byaba mabukwe muza mwirebeshwa gutya mu nkono z'abakazana. Ayo maso yawe nzayashyiramo ibishirira cyangwa se nyashyiramo imishito ishyushye nyotse. Ariko ntacyo, mu kwaha haruta mu nnyo. OK, ndaje ndabigufashamo. Nihashaka habe munsi y'igisebe. Ibyo nakubwiye wabyumvise? Kubita imfubyi wibwiriza kubwejagura, ahubwo tugende. You think say they wise? Mama, kumwagaritse se? Amakuru se ahubwo? Mwana wa, amakuru yo ntayo. Nkeneye ko twirukana irangirwa mugore. Ii, tumwirukane? Nanjye uhita unyirongorera. Karongorwa n'iminsi ya, ntabwo nashaka umugore wisize igishahuro wowe urangoye n'uriya. None se mwana wa, umugore utinyuka agakubita umupira nyirabukwe, uwo ni umugore? Ii, we ntabwo ari umugore rwose, ahubwo ni akagore. Gusa umuntu utinyuka agakubita amaboko umupira nanjye nubaha, ubwo urumva uwo nguwo ari umugore? Tugende rwose umwirukane, maze nawe unyirongorere. Karongorwe n'iminsi. Urata chérie, kubona akazi kakwishe rero, kankuregere ngo ni mama wawe n'iki ex cyawe wakatiye bazindukiye mu gitondo bansiresa ngo sinzi kuguha keya, ngo sinzi kugufata neza, ngo nkahanga amazi nkayashiriza bose. Njye nimba uri igihozo nimbwira nitawe. Oya, bihorere, bihorere, bihorere. Tugende mbe ngukunda ukunda. Umva chérie, niyo haba amazi n'imisozi, nta cyanandukanya nawe. Nimba ubyivugiye ko nta cyanandukanya nawe, hitamo kwica njyewe cyangwa wice nyoko. Umva chérie, n'ubundi mama yarambyaye, wowe nturambyarira, reka njye kumwitaho. Yego, gikubita igitiyo mu mutwe ucyice, iki ex cyawe gikubita igitiyo mu mbavu cyaruremo nyababyeyi. Are you sure, Emmanuel? Gakurwa mutima, ni iki kigaragaza ko utari akagabo katwihishemo? Kisha muri poubelle cyangwa wishe mu mufuka wa nyoko. Usore dusanga undusha ubutoni ku mugabo wanjye. Ehe mada, cisha makedi. Uramenye, uramenye, dore uyu mugore niwe wazanye amatiku avuga ko umugore wawe ari umugabo. Reka, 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 mukecuru, wimbeshyera! Ni wowe wavuze ngo umukazana wawe bamwirukane, ngo yaguteye umupira. Mutankubita, ni ukuri kw'Imana. Funke! Agasiki w'intambara ubutesha hagati y'ababyeyi bawe. Action. Nkahuma nabonye umwuzukuru wanjye uzabyarira umuhungu wanjye. Aho uribeshya. Twagiye. Action. Ubundi uburyo ugaragara. Murebe. Ibyo by'ingenzi. Action. Untuke uko ushaka, umbwire uko ushaka, ariko uriya si umukobwa. Action. Ngo bagutuke uko bashaka, ariko mugufitiye imbuga we. Ese iriya mbuga muyikiniramo football, ni cricket? Ariko se ubundi mwamuzanye mutareba ko afite impfundiko zimeze nk'akabindi kajya kuvoma? Aho nakishe kanajya nsubireyo. Ongera rimwe. Cricket. Action. Cricket. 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 Action. Cricket. Ni Ubwo ni ibiki? football. Action. None se mwana wa, umugore utinyuka agakubita umupira nyirabukwe, uwo ni umugore? Kosora. None se mwana wa, umugore utinyuka agakubita umupira nyirabukwe, uwo ni umugore? Kosora. Action. Umva chérie, n'ubundi mama yarambyaye, ariko wowe nturambyarira, kajye kumwitaho. Kosora. Jya uri kureba. Ntukabe. Action. Yego, yego. Bari kuvuga. Action. Action. Mbonera arimo araseka. Ujya kudukora. Uyu nguwo we. Action. Uramenye, uramenye, dore uyu mugore niwe wazanye amatiku. Action. Ako gasiki nose kagize. Nese ugiye kurwana nande? Maze dukorere. Itonde. Wowe katangira utyo, uhite wumva ibyo uyu yakubwira. Action. Ako gasiki w'intambara ubutesha hagati y'ababyeyi bawe niya ntabwo. Action. Si ibyo nkubwira di, nkeneye kumenya ko umuhungu wanjye ari muzima, by'umwana unyara ku buriri.